Ya se buriya nshuti zanjye, buriya ari ukuririmba no kwiga, buriya mubona ibyiza ari ibikira? Abanyarwanda ko dukunda byinshi. Nebaza Yesu Kabaka wange yanjagala okuva edda, okuva edda ntandika ensi, ndi mu lubuto lwa mmange, kati leero nze muyimbira olw'ekisa kye yampa, nja mukolera okutuusa lw'anaddira. Ffe turi kumba ne Yesu mu mbaga Uwumva ennungi none abo atari nga byo nta kibazo, nawe yashyigikira tuyitira mu nguudo ennungi, ffenna turi kumba ne bamalayika Wowe mu nshyigikiye mbaga kubera ko kuririmba ennungi biruta nga tuyimba ozana Okay, now ozana. guys, reka nongere kubabwira akantu. Mari muzika irafasha, iraruhura, ntaho ihuriye. Buriya na umuntu ushaka kwiga ukaba utari kuza kuri Joel Tech, ko ariyo channel ya mbere mu Rwanda iri gutwika mu kwigisha, ifite amasomo meza, buriya wowe wabura iki? Uze kuri channel yacu, ukanda subscribe, ubundi ugafungura inzogera, ubundi ukajya ubona video twauploadinga kugira ngo ubashe nawe kubona amasomo agezweho. Iyi ni channel nziza ku buryo phone yawe ifite kugira ikibazo, wenda urugero igapfa, yamara gupfa ugatira umuntu telefone, ugahita uza kuri YouTube, ugahita usearchinga Joel Tech. Wamaze Joel Tech, uwo ya namba zanjye ziriho. Usibye na namba, niyo wahita unyandikira muri ukareba video, ukanyandikira muri comment, ukambwira ati: "Mfite ikibazo iki n'iki kandi kirihutirwa, nkeneye ubufasha bwawe." Ndi ready, tayari 100% ko nahita ngusubiza. Mutabeshye, muri kumva Yego. muzika yarayihuriye Kandi n'ibyo bintu ari kuvuga ngo kwiga. Kanizere yuko ibyo mvuga mubyumva neza cyane, kubera yuko buriya kwiga nibyo bya mbere kandi bifasha byinshi. Tora, tora munyarwanda, tora, tora ku gipfunsi, tora intore y'ikirenga, tora, tora Kagame, tora intore y'ikirenga.